tukarimbura abadayimoni batuma tutabona amafaranga batuma tudashaka kubera ko muri Yesu niho hari ubutsinzi honyine. Haleluya pasteri. Amen. Haleluya pasteri. Yego amen. Muri Yesu niho hari ubutsinzi honyine. Abantu wese mukurikije tana bukano kanyerekana inzira iyo ndirimba abashimishije ndabizi ko muyizi muri benshi ahubwo nibazaga ngo uno musore niwe wayiririmbye bahamiriza ukuri ni njyewe wayiririmbye ni yanjye uriya babonye niyo njyewe icaya uriya mwabonye muri video ni wowe abibahamirize rwose ndabihamije ndabihamije njyewe mwabonye ukurikiye abatari abakristo ubwo nawe ufite icyo mwemera ukomeze mugire ibihe byiza niyo ngo wayiririmbye uririmbye haleluya. Hanyuma biri umuziki wawe hari aho ugeze hari aho wahereye hari uvuga uti ibyo ari byose hari aho navuye hari n'aho ngeze iyo ugereranyije 2008 gitangira 2019 ubona ugezeho byibuze mbona ngeze ku rwego rwiza nanone binsaba kongera gukora cyane ariko kamema aho narindi siho ndi yandabishimira Imana kuba ngeze ku rwego ushobora kuba nawe wantumira ukabona uvuga ukaba wambwira ko indirimbo ari nziza nuko ari intambwe nini cyane reka bisubemo indirimbo ni nziza urakoze cyane kandi nyuma yo kuba nziza nzi neza ko inakundwa n'abantu benshi kandi nzi neza ko inafasha benshi. Amen. Ako akarimbo mwaka gakweli akarimbo sharire yakunze akarimbo jasi yakunze ari umuyisilamu akaririmbo oya janvier w'umuyehova indirimbo akazi indirimbo nziza cyane ubu iyi ndirimbo ngomba kuyitunga muri telefone yanjye nkajya nkumva kabisa numvishe ntabwo ariko uzi no kuririmba urakoze cyane ngo indirimbo ngo ucuranyitse neza cyangwa uzi no kuririmba ibi ngibi ntabwo ntabwo byose urabishobora umva ibya kayizari muri kayizari n'iby'imana n'imana rwose ibi ngibi ni ibintu byose watashobora byose turaziranye ibyo washobora ntabizi kandi ukomeze kubwe neza ndabizi ko dukurikiye iminsi mike nibwira uko ubigenza nzaba mpari hanyuma biri tubwire abanyarwanda bahishiye iki biri bamenye mu ndimi zitandukanye wihogora ndizera ndetse na haleluya sinzi niba ugeze ku rwego rwo kuba ukora ibitaramo noneho wenda kugira ngo abantu babe bakubona bakubona kuri televiziyo bakubona bakumva ku maradiyo babe bakubona imbonankubone ibitaramo ndabikora ahubwo nari maze umwaka ngira ngo n'amezi nta gitaramo na kimwe mfite ndimo ndakora ubu rero nibwo ngiye kugarukana igitaramo igitaramo kizaba ryari kizabera bimeze bite igitaramo kizaba tariki 30 z'ukwezi kwa gatatu kuri Kigali Convention Center bizaba ari kuwa gatandatu w'umuganda guhera saa 10:00 saa kumi n'imwe ngeze asanga ahubwo kugeza saa 3 cyangwa se saa 2:40 n'ingahe biranga kwinjira ni ukuba wahageze gusa kwinjira ni 500 ahasanzwe ni 15,000 harimo n'icyo kunywa n'amasinakisi konvesheni kuki ari wowe wahisemo umusaza nuko ari ahantu hagezweho mu mujyi ariko mu mujyi ngo ubushize ndi kumwe na Adrien hano Adrien uramuzi ndamuzi na Jeanette Misigaro barambwiye bati kuza mu gitaramo cyacu ntabwo ari ukwishyura kwinjira mu buntu ahubwo ni ituro ariko ni ituro cyo kugira ngo byibuze biri irakoze ejo winjira kuri akandi ka rubumu si amatora buriya ni nk'amatora kuko hariya boro harahenda harahenda cyane ihagaze wowe wakoresheje iki kugira ngo uhabone byibuze wizeye iki ko uzabona n'abantu cya mbere nizeye Imana cya kabiri nizeye urukundo rw'abanyarwanda ibyo biri birampagije kuba nagenda wagenda kandi ugakora igitaramo kandi ugakora igitaramo ni arubumu ronshi ni igitaramo gisanzwe ni igitaramo gisanzwe cyitwa yuthi ini pureyizi urubyiruko mu guhimbaza yego urubyiruko rw'i Kigali duhure konvesheni senta mu mujyi hagati oke reka ubwo hazaba ari kuwa kangahe kuwa gatandatu w'umuganda tuzabanza mu muganda cyangwa tuzakira ku muganda umuganda ugiye mu rugo dukarabe tumere neza tuzakererwa se ni ryari sangahe saa 10:00 na nimugoroba umuganda ni igitangaza nawe ukagenda ukajya ku gasinakisi urakaza yago ntabwo naje i Kigali nkereye udusinakisi ndatuza
Banyarwanda kazi ndabatumiye kuri uwo munsi muzaze tubane no mugoro wo kuramya no guhimbaza Imana.